I let it fall. My heart. And as it Ndabireka bisenyuke nk'uko umutima wanjye wasenyutse, it was dark. kuko n'ubundi kuwuyobora byarakunaniye. Wari umwijima, nari naniwe, kugeza ubwo wasomye iminwa yanjye ukanyigarurira. Still strong. Ibiganza byanjye birakomeye, ariko mu mavi hanjye hari hacitse intege cyane rwose. In your arms. Guhagarara mu biganza byawe nta kugwa ku birenge byawe, ariko muri wowe hari harimo agace ntigeze menya habe namba wampishaga. Byinshi wambwiye nta kuri kwari kurimo habe namba. Imikino yose wajya gukina warayikinaga ukayitsinda, ukayitsinda. Ubu rero nakije umuriro ku mvura, uwitegereze uragenda utonyanga, utonyanga nk'uko nafataga mu isura hawe. Ni byiza cyane, uraba uri gutwika, ngenda kurira kubera kumva urusaku rw'izina ryawe, urusaku rw'izina ryawe. Iyo nakwiyegamizaga nagumagayo neza rwose, nkafunga n'amaso yanjye, nkaba ndi kukumva yo rwose iteka ryose. Njye nawe turi kumwe, nta kintu cyari cyiza nkabyo rwose. Ariko hari agace ntigeze menya muri wowe. Ibintu byose wambwiraga nta kuri kwigeze kubamo habe namba, nta kuri kwigeze kubamo. Imikino yose warayikinaga ukayitsinda, buri gihe ugatsinda, ugatsinda. Ariko ubu nakije umuriro ku mvura, uraza kubi ubyitegereze, biraza kuba bijojoba nk'uko nafataga mu isura yawe buhoro buhoro. Mu gihe haza kuba hari gushya, ndaba ndi kurira, ndi kumva izina ryawe mu rusaku rwinshi cyane. Nakije umuriro ku mvura, ni njyewe wabiteye kugira ngo twese twijugunye muri ibyo bishashi byawo. Igihe twumva yuko hari ibintu biri buza kuba biri gupfa, kubera yuko njye nawe icyo gihe cyari icya nyuma, ni igihe cya nyuma. Rimwe na rimwe nabyukiraga ku rugi kubw'umutima wari warigaruriye, wabaga ugomba kugutegereza. Ndetse n'ubu ngubu niko bikimeze, nubwo njye nawe byarangiye, ariko sinshobora kwibabarira ngo nifashe kugushakisha nanone nongere ngushakishe. Nakije umuriro ku mvura, uwitegereze uko uba uri gutonyanga niko nafataga mu isura hawe. Biraza kuba ari byiza mu gihe hari kuba hari gushya, njyewe ndaba ndi kurira kubera kumva urusaku rw'izina ryawe, urusaku ruri mu izina ryawe. Nakije umuriro ku mvura rwose, njye wabiteye kugira ngo twijugunye mu bishashi byawo. Hari igihe twumvaga yuko ibintu byarangiye rwose muri icyo gihe, ariko namenye yuko cyari igihe cya nyuma, cyari igihe cya nyuma. Oh, kuki? Hoya, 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 reka utwike, reka utwike. Reka utwike, reka utwike rwose, reka utwike, reka utwike hashye rwose. Ndagushimiye rero nawe kuba wanteze amatwi ukumva ubusobanuro bw'iyi ndirimbo yita Set on Fire to the Rain, Set on Fire ya Adele. Njye ndi Kwizera Elize, ukore subscribe kuri M Quiz Entertainment Group, tujye tubana no mu bindi biganiro. Ndabakunda cyane cyane.